Gahuza Miryango ivugira i Nairobi kuri metero 19, 31 ku mirongo ya FM mu biyaga bigari no kuri interinete kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 1:30 z'ijoro i Nairobi, ni saa 12:30 z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Latifa Mutesi. Ibihe byiza abakunzi ba BBC Gahuza Miryango, mbaye ikaze mu makuru yo kuri uyu wa kabiri tariki ya 10 ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2026. Ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho kuri uyu mugoroba: hari umusore w'Umurundi wafungiwe muri Ukraine wafashwe ari kurwana ku ruhande rw'Uburusiya. Gute yisanze muri iyo ntambara? Twarasinye tuzi yuko turiko dusinya tuja kw'ishure, ariko tubona twabona abasirikare baratwambuye ivyambagwa baduha ibya gisirikare. Mu Rwanda, nubwo iki gihugu cyazamutse imyanya ibiri ku rwego rw'isi mu kurangwamo ruswa nke, haracyari ruswa ishingiye ku gitsina. Ruswa ishingiye ku gitsina iracyari ikibazo mu muryango nyarwanda, cyane cyane mu bana bakiri bato bashaka akazi bwa mbere. Muri Kenya ho abakozi b'ishami rishinzwe indege bashobora guhagarika imirimo mu cyumweru gitaha. Tubafitiye n'ikinamico Urunana. Aya makuru ahagarariwe na Ange Dasio Ndemondo. Chansar, n'aya makuru hagezweho hirya no hino mbere yuko dutangira ayo twabateguriye ku buryo burambuye. Igihugu ca Cuba camenyesheje amashirahamwe y'indege ko atagitere c'indege kizosubira kuboneka muri ico gihugu. Ivyo ni ikimenyetso gishasha c'uko ikibazo c'ubukene bw'igitoro kiriko kirushiriza kwiyongera cane, aho ni mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziriko zigerageza guhagarika itangwa ry'igitoro kuri ico gihugu cahora gikura igice kinini c'igitoro muri Venezuela. Ubutegetsi bwa Trump bwarashizeho ingingo zisa no kugara inzira z'igitoro, aho bwabwiye ko igihugu ico arico cose kizohwa igitoro Cuba kizoca gishirwako amatagisi y'umurengera. Uko kubura kw'igitoro c'indege bizogira ingaruka mbi ku bukerarugendo, aho Cuba isanzwe ikura amahera menshi cane inyuma y'amahera arungikwa n'abari hanze y'igihugu. Ku munsi wa mbere ishirahamwe Air Canada ryarahagaritse ingendo zija muri Cuba kubera ico kibazo nyene c'igitoro. Iyi ni BBC. Abapolisi bo muri Australia bisiguye ku vyo bakoze nyuma y'imishamirano ikaze yabaye hagati yabo n'abiyerekana i Sydney mu myiyerekano yagwanye urugendo rw'umukuru w'igihugu ca Israel. Amavideo yashizwe ahabona yerekana abapolisi bariko bagwana n'abiyerekana ku mugoroba wo kuwa mbere. Igipolisi cavuze ko abantu 27 bafashe nayo abapolisi 10 barakomereka. Ni inkuru y'umumenyeshamakuru Kate Watson buva mw'ijwi rya Giselle Begwa. Iyi myigaragambyo yabaye mu ijoro ryakeye yatangiye mu mahoro, ariko byahindutse bibi igihe gutambutsa ubutumwa byarangiraga, maze abigaragambye bashishikarizwa kugenda mu myigaragambyo. Nyuma y'iraswa ryabereye i Bondi, leta ya New South Wales yashyizeho ingamba zigabanya imyigaragambyo rusange. Ni mu gihe hashize iminsi mike gusa polisi ihawe ububasha bwiyongera bwo gufunga uduce tw'umujyi kubera uruzinduko rwa perezida wa Isiraheli. Ibyo byasobanuraga ko abantu bemerewe guteranira hamwe ariko batemerewe kujya kwigaragambya. Polisi yashyizeho imirongo yo kubuza abigaragambya gucamo, kandi mu kugerageza gutatanya iyo mbaga, uko umwuka wagendaga urushaho gukara, hakoreshejwe umuti utera amarira. Hari amashusho yasohotse agaragaza polisi yiruka iwutera ndetse ikubita abigaragambya. Ariko polisi yo yavuze ko yakoze ibikenewe, ivuga kandi ko abapolisi bagaragaje kwifata gukomeye. Abateguye imyigaragambyo bo bavuga ko urugomo rwabaye ari rwo rubi kurusha urwo bari barabonye mu myaka myinshi ishize. Umushikiranganji wa mbere w'Ubwongereza Keir Starmer yavuze ko atazotanga imihoho kubera ko yagenye uwuserukira Ubwongereza i Washington Peter Mandelson. Mandelson akaba yari afitanye imigenderanire n'uwagirizwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina Jeffrey Epstein. Keir Starmer yaneguye ukudahuza kuri mu mugambwe asanzwe avamwo wa Labour, ashimangira ko atazokwigera areka ibikorwa vy'Ubwongereza. Ayo niyo majambo ya mbere avuze inyuma y'uko urongoye Labour muri Ecosse Anas Sarwar asavye kuwa mbere ko uwo mushikiranganje yotanga imihoho. Bamwe mu banyepolitike b'umugambwe wa Labour bagiriza Starmer ko atashishoje mu kugena Peter Mandelson ngo abe umuserukizi w'Ubwongereza muri Washington mu mwaka w'2024. Latifa. Urakoze cyane Abimana. Dutangiye amakuru ku buryo burambuye, hari umusore w'Umurundi uherutse gufatirwa muri Ukraine ari kurwana ku ruhande rw'Uburusiya. Uwo musore w'imyaka 32 avuga ko yagiye mu Burusiya azi ko agiye kwiga, nuko nyuma aza kwisanga mu gisirikare cy'icyo gihugu. Muri iyi minsi hakomeje kugaragara abasore benshi bo mu bihugu bya Afurika bafungiwe muri Ukraine, bafatiwe ku rugamba mu ntambara ihuza icyo gihugu n'Uburusiya, kandi bakaba baravuye mu bihugu byabo bajya mu Burusiya babijeje imirimo itandukanye. Uyu musore w'Umurundi yasabye leta ya Ukraine n'abaharanira uburenganzira bwa muntu kumufasha gusubira i Burundi niba bishoboka. N'inkuru iri ku rubuga rwa BBC Gahuza Miryango, twateguriwe na Siriyake Muhawe nayo. Ku rubuga rwegukira igihugu ca Ukraine, United 24 Media, Akimana Jean Bosco avuga ko yavuye mu Burundi agana igihugu c'Uburusiya mu kwezi kwa 11 umwaka uheze. Avuga ko ariko we yari azi ko agiye ku ishuri, yisanga ari mu ntambara ihuza Ukraine n'Uburusiya. Uwo musore atavuga aho aturuka mu Burundi avuga ko ashitse muri ico gihugu yasinyishijwe impapuro atazi ico zisigura. Twarasinye tuzi yuko turiko dusinya tuja ku ishure, ariko twabona abasirikare. Tumaze gushikayo mu ikambi, baratwambuye ivyambagwa, baduha ibya gisirikare. Nibwo bukeye bavuga bati ni ugutangura imyitozo. Mu masanamu agaragara yambaye impuzu za gisirikare z'Uburusiya, Akimana avuga ko yabanje kwanka kuja mu myimenyerezo ya gisirikare, bibi vy'ubusa, aruhira kuyikora. Twarize kurasa na grenade, turiga kuzitera, baratwigisha ingene tugenda mu ma tranchées, baratwigisha ingene dushobora gutega ama mines. Avuga ko kandi yishikanye ku ngabo za Ukraine amaze imisi ataronka icarya n'icanywa. Twashitse aho hantu ata vyo kurya dufise, tuca turahaba ata vyo kurya, ata n'amazi dufise. Nibwo nabwira uwo twari kumwe w'Umurusiya ati je ndagiye, noba nahamaze icumweru kirenga k'imisi nk'3. Akimana avuga ko uwamuhenze ko agiye kwiga mu Burusiya ari uwitwa Elias. Avuga kandi ko yaherutse kuvugana n'umuryango wiwe mu kwezi kwa 11 akiva mu Burundi. Aremeza ko hariho abandi Barundi bahuriyeyo, ariko ntavuga uko ivyabo vyaba vyaragenze kuko babajanye mu bibanza bitandukanye. BBC Gahuza Miryango iramaze kumenya ko mu Burundi hari abandika abantu babahenda ko bagiye mu buzi butandukanye canke kw'ishuri mu Burusiya, bakisanga bagiye mu gisirikare c'ico gihugu. Muri iyi minsi hariko haramenyekana urwaruka rwinshi rwo mu bihugu vya Afurika rujanwa mu Burusiya muri ubwo buryo. BBC Gahuza Miryango ntiragenzura neza ibivugwa na Akimana Jean Bosco. Abategetsi b'u Burundi nabo bavuga ko babibonye ku mbuga hwaniro, ariko ntaco barabivugako. Mu Rwanda, icyegeranyo kizwi nka Corruption Perceptions Index cy'umwaka wa 2025 cyasohowe n'umuryango mpuzamahanga Transparency International kigaragaza ko u Rwanda rwazamutse imyanya ibiri mu bijyanye no kurwanya ruswa ugereranyije n'umwanya rwariho umwaka ushize, rukaba ruri ku mwanya wa 41 ku rwego rw'isi. Mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba, u Rwanda ruza ku mwanya wa mbere, mu gihe igihugu cya Sudani y'Epfo kiza ku mwanya wa nyuma. N'inkuru ya Anne Marie Niwemwiza. Mu kiganiro cyahuje abanyamakuru n'inzego zinyuranye hagamijwe kurebera hamwe intambwe imaze guterwa, Umuvunyi Mukuru Nirere Madeleine yavuze ko aho u Rwanda ruri ari heza, ariko hakiri byinshi byo kunozwa. Biragaragara yuko tugifite urugendo mu gutanga serivisi. Buriya serivisi itihuse, itanzwe nabi cyangwa se itanzwe mu buryo butari bwo, ari cyo gikomeye cya ruswa. Aho rero nimba turi kuri 70% uyu munsi, iyo umuturage utinze kumuha serivisi, hari igihe yibwiriza akaguha ruswa kandi bitari bikwiye, akagura serivisi yagombye kubona ubuntu. Hari abacyaka ruswa mu batanga serivisi nk'ikiguzi cya serivisi, kandi serivisi zitagomba kwishyurwa, cyangwa se n'izishyurwa zikishyurwa mu mafaranga yagenewe iyo serivisi. Uretse ruswa ivugwa mu mitangire ya serivisi kandi, umuyobozi mukuru wa Transparency International Rwanda nawe yavuze ko hari ruswa ishingiye ku gitsina ikigaragara mu Rwanda, kandi amakuru yayo ntamenyekane byoroshye kuko ikorwa mu ibanga rikomeye. Ruswa ishingiye ku gitsina iracyari ikibazo mu muryango nyarwanda, cyane cyane mu bana bakiri bato bashaka akazi bwa mbere, ikaba igaragara cyane kurusha ahandi mu bikorera, kubera akenshi usanga rwiyemezamirimo ari we utanga akazi, niwe boss, niwe utanga akazi, ni nawe ushobora no kukimana. Twahera rero kuri imiterere y'isoko ry'umurimo mu gihugu cyacu, abashaka akazi kuba ari benshi, hari igihe urubyiruko, cyane cyane abana b'abangavu, usanga bemeye kugurisha umubiri wabo kugira ngo bashobore kubona ako kazi. Itegeko rihari rikumira rikarwanya ruswa mu Rwanda rifata ruswa ishimishamubiri nk'imwe mu bwoko bwa ruswa ihanwa n'igihugu cyacu. Cyane cyane iyo bikozwe noneho n'umuntu wakagombye kurengera wa munyantege nke, we ahanwa kurusha. Corruption Perception Index isohoka buri mwaka, igategurwa na Transparency International, aho isuzuma ibihugu 180. Uburundi na Sudani y'Epfo nibyo bihugu byo mu karere biza ku myanya ya nyuma muri iki cyegeranyo. Dukomereje muri Kenya, sendika y'abakozi b'ishami rishinzwe indege iraburira ko abakozi bashobora guhagarika akazi mu cyumweru gitaha mu gihe ibyo basaba bitabonewe ibisubizo mu maguru mashya. Mu byo iyo sendika ishinja ubuyobozi bw'uru rwego harimo ko bwananiwe gutegura neza amasezerano agenga umubano hagati y'abakozi n'umukoresha. Ni inkuru ya Gildas Yuhundi. Mu rwandiko sendika y'abakozi Kenya Aviation Workers Union yarayirungikiye ubuyobozi bw'igisata kijejwe indege, arico Kenya Civil Aviation Authority, imenyesha ko buno buyobozi buhawe ikiringo c'imisi 7 gusa kugira buzobe bwakuye mu nzira ingorane zugarije abakozi, atari uko ko bazoca bahagarika imirimo. Mu ngorane iyo sendika isaba ko zitorerwa umuti harimo ko ubwo buyobozi bwananiwe gutunganya neza amasezerano ahuza abakozi n'umukoresha, hamwe n'uko abakozi bahabwa amasezerano y'igihe gito mu kazi gakwiye kuba ari ak'igihe kirekire. Ikibuga c'indege c'i Nairobi, Jomo Kenyatta International Airport, ni kimwe mu bibuga bikomeye mu karere no ku mugabane wa Afurika. Igitigiri c'abakozi bashobora guhagarika imirimo ntikizwi, ariko muri kahise vyagiye bigaragara ko iyo imirimo ihagaze kuri ico kibuga c'indege c'i Nairobi haba ihungabana n'ingorane zikomeye mu ngendo nyinshi z'indege. Akarorero ka vuba ni ihagarikwa ry'akazi ryabaye muri 2024. Ibintu ntivyari vyoroshe mu ngendo z'indege mu karere. Mu gukinga ko ivyabaye ico gihe bisubira, igisata kijejwe ivy'indege kimenyesha ko kiriko kiraganira na sendika y'abakozi kugira haboneke umuturama ku ngorane zabo biciye mu mwumvikano. Perezida wa Angola kuwa mbere nimugoroba yatumije bagenzi be ba Togo na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bamara igihe kigera ku masaha 5 baganira ku kibazo cy'intambara mu burasirazuba bwa Kongo. Kwa 18 ukwezi kwa 12, ukwezi kwa kabiri, umwaka wa 2025, Angola yari yatangaje ko izatangira ibiganiro bitaziguye by'amahoro i Luanda. Nuko nyuma kwa 24 Werurwe mu mwaka wa 2025, leta ya Angola itangaza ko yavuye mu buhuza bwo gukemura ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'akarere muri rusange. Iyi nkuru reka tuyibaze Juventine Muragije Mariya. Perezida João Lourenço kuri uyu wa mbere yatumije Luanda bagenzi be barimo Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Faure Gnassingbé wa Togo, bari kumwe kandi na Olusegun Obasanjo wahoze ari perezida wa Nigeria uba kuri itsinda ry'abahuza bashyizweho n'Ubumwe bwa Afurika, maze bamara amasaha y'umugoroba kuri uyu wa mbere baganira ku gushaka amahoro ku ntambara iri mu burasirazuba bwa Kongo. Iyi nama yabo yanzuye ko hakenewe cyane guhagarika intambara nta yandi mananiza, gukurikirana iyubahirizwa ry'ibyo impande zihanganye zemeranyije mbere, hamwe no guha Angola inshingano zo kuvugisha abifuza kujya mu biganiro bizahuza Abanyekongo bikanategurwa na leta ya Kongo, nk'uko ibiro bya perezida wa Kongo bibitangaza. Ntabwo hazwi neza uko imyanzuro y'aba bategetsi izubahirizwa, ariko guhura kwabo kwerekanye umuhate mushya w'Ubumwe bwa Afurika bukomeje gushyira mu kurangiza intambara muri Kongo. Ibi bibaye nyuma y'uko imihati ya Washington na Doha nyuma y'amezi menshi igeragezwa nta kirageraho kugeza ubu. Perezida Lourenço niwe mukuru w'Ubumwe bwa Afurika muri iki gihe, naho Gnassingbé niwe wagenwe n'Ubumwe bwa Afurika nk'umuhuza mu gushaka umuti kuri iki kibazo. Ibi bibaye mu gihe mu mpera z'iki cyumweru byitezwe ko perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ariwe uzasimbura João Lourenço mu kuyobora Ubumwe bwa Afurika. Naho ku rubuga rw'intambara muri Kongo, imirwano ya hato na hato ikomeje kuvuga mu bice bimwe na bimwe by'intara ya Kivu y'Epfo na Kivu ya Ruguru. Juventine Muragije Mariya arakoze cyane. Ubu ni ku isaha y'i 12:43 mu Rwanda no mu Burundi, ni 1:43 i Nairobi muri Kenya. Ni umwanya wo kumva ikinamico Runana. Urwo runana rusobetse imisango y'abasangiye ingendo. Rero umugambi yari amaranye iminsi arahiza awugezeho. Honorine na Nyirabazungu b'akanyamuneza ni kose. Ni Urunana. Chéri, ni ukuri nyumva. Ko numva gukorana siporo nawe bitari bunyoroherere ya? Erega windenganya, ni akamenyero gake ka siporo nk'iyo kwiruka n'amaguru rwose. Ok, ngaho reka ngabanye intambwe nkugendere buhoro. Yego chéri. Ariko ubwo nyine uba uzi ko bimbangamiye rwose, si uko siporo yo kugenda n'amaguru ikorwa rwose. Mbabarira basi. Ahubwo se chou? Ndakumva. Ubwo ngize amahirwe nkaba ndi kumwe nawe, reka nkwibarize. Mbaza. Gahunda imeze ite se? Iyihe gahunda? Nyine ndashaka kuvuga umunsi wa Saint Valentin, ku munsi w'abakundana. Washaka kumbaza gahunda yanjye kuri uwo munsi se? Kuri uwo munsi w'abakundana nyine, urumva ko dukwiye kuzawizihiza turi kumwe. Hari ikibazo se? Ko numva bitazorohara. Sha, wambabariye koko. Ahubwo nyibwira, kuri uwo munsi uzansura iwanjye, cyangwa tuzasohoka, cyangwa tuzawufatira iwawe? Bizaterwa n'icyo uzahitamo. Yego chéri, nicyo gukundira kiri. Gusa umenye ko niyo byabaho tutazamarana igihe kirenze isaha imwe. Oh no, yumvira chéri, ni ukuri njye ndumva wazampa umugoroba wose, cyangwa erega nijoro ryose twaba turi kumwe. Hari ikibazo se? Ko uhagaze urareba iki hariya, chéri? N'uriya muntu mbonye, ndashaka kumusuhuza. Ntabwo, Mana yanjye, ariko uriya ndabona ari Agnès. Nabasuhuje yemwe bantu mwe. Yego, komera Agnès we. Mbese ubwo waje tukagendara? Huya, reka nsuhuza Agnès. Nawe uyirimo se? Eee, urumva siporo y'igitondo nayireka se, Chris we? Ye, kanguno tuyikomezanye. Reka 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 da, ntababangamira rwose. Gute se? Ha, nirwariye ikirenge, ndimo ndagenda buhoro buhoro, nimwikomereze. Reba hano we. Ko ndeba ushaka kwirya intoki, wa mugabo we? Sha, Honori, uranseka, ariko nawe rwose amaherezo urazirya tu. Ariko rero nyine singuseke kareme, aka gatuku kari karyoshye koko. Fo cyane. Ese ubundi ugira ngo ntitwari tumaze igihe tutabona ibikomoka ku matungo ku mafunguro yacu, ariko cyane cyane aka gashingwa ryinyo? Ariko hari igihe turya indagara da. Ariko rero nawe, indagara ni rimwe na rimwe kareme, kandi nabwo tuziharira umwana gusa. Ngaho rero nawe shimira mama watwoherejeje iki gitoki, akanatugurira n'izi nyama tuzindutse twirohamo. Ariko rero reka nkubwize ukuri kareme, ni ukuri ibi bintu rwose mukecuru yatwohererejeho nari natangiye kugira amakenga. Amakenga y'iki kandi? Ariko nawe tekereza kareme, umukecuru urabizi tumaze igihe tudacana uwaka, anuka ngo ntacyo maze, ngo nazanye ibibazo muri uyu muryango wanyu, ngo rwose wakoze amakosa kurongora umuboyi. Ibyo ndabizi, ariko ntubizane iki gihe. Ariko wowe urumva umuntu mutavuga rumwe yakohereza ibyo kurya, ubundi yaba aguca iki kareme? Ariko wagiye woroshya ibintu, wa mugore we. Oya rwose sinkubeshya kareme, iyo uba udahari rwose mba nabimennye njyewe Honorine. Wabimenera iki se ariko? Mbabarira di, naketse ko bihumanye. None se ko wabitetse tukaba turimo kubirya? Nyine nuko hari tukaba tugomba kubisangira, urumva se yakwirogera umuhungu? Eee, muri make wemeye kubiteka no kubirya kubera ko tubisangiye? Yego rwose. Eee, Honori. Karame. Reka iyo myumvire rwose, ahubwo ibi ngibi mama yadukoreye bifate nk'uburyo yahisemo bwo gushyira akadomo kuri ya makimbirane mumaranye iminsi. Ariko banza ari byo. Eee, ni nk'uburyo bwo gusaba imbabazi, Honori. Buriya se? Ahubwo nawe Honori. Karame. Niba rwose ushaka ko aya makimbirane arangira burundu, bitegure natwe tujye kumushimira. Ukuvuga nk'udafite icyizere? Sharika nkubwire kare, mukecuru ndamwizi, ahinduka nk'ikirere rwose, mbabarira. Urashaka kuvuga ko tutagomba kumushimira? Mbekane, igihe witotombeye, ibyo witotombamo ni ibiki? Mwese hari waboneye mama. Inyize. Ndamenye yagiyeyo koko. Ariko se ni icyo uriya arimo gushakisha ra? Aha ko mubaza se ntansubize, ahubwo nkumva akomeza kwitotomba gusa. Niko kane. Karame. Ni ibiki wabuze? Ni telefone yanjye papa. Wayibuze se? Iyi nashakashatse ahantu hose nayibuze pe, ahubwo niba ari uwigize uyibona rwose yayimba. Reka da, ngewe rwose ntayo nigeze mbona. Nanjye ntayo nabonye. Se telefone yanjye yagiyeyo koko? Reka komeza ushakishe yene, ubwira aho mu nzu yewe. Urumva se yaba yagiye hehe muri iki gitondo? Kandi nayibuze nijoro papa. Ngo iki? Ubwo se twavuga ko yibwe nande, ko nta wundi muntu wo hanze wigeze agera hano muri uru rugo rwacu nijoro? Nanjye byanyobeye rwose. Reka iri mu nzu yewe, komeza ushaka urayibona. Ahubwo se wabajije Nduti? Niko Nduti, enda hano. Ndaje mama. Banguka se, uwo nawe ndamuzi asigaye akunda telefoni kubi. Mbwira ndakumva mama. Niko, nta telefoni ya Kantengo wabonye? Yayibuze se? Nayibuze nyine. Kuba kubaza niba hariyo wabonye se, guhita usubiza ubwo ukirukankira mu nzu wa mwana we. Si telefoni se? Uzi aho iri se kutavuga? Ariko se ubundi Nduti yewe yabaye ate? Si ngiyi. Ngaho re. Telefone yanjye uyikuye he Nduti? None se sinjye wayiraranye? Uranyumvira mama, uranyumvira? N'igihe namaze ngishaka nayibuze, kumbe n'uduteye wayitwaye. Akira telefone yawe. Ubundi se kuyibonye, izo ntonganya zindi ni iziki? Dore yanazimye, umuriro wose yawumazemo papa, reba. Ubundi se wayiraranye mu biki, nduti? Sinayanyifashe se nshaka kwikora ubushakashatsi ku masomo twize ku ishuri. None se kuki warangije kuyikoresha aho kuyinsubiza ukayigumana, mwagira aho nyishakashaka ahantu hose nkayibura, kugeza n'aho umuriro ushiramo, nduti? Reka ibitotsi byamfashe ndisinzirira, sinamenye ko umuriro washizemo. Ngero twumvikane ndutiye, ntuzongere kunywera kuri telefone naguhaye uburenganzira. Byo yemba ikorera ubushakashatsi, ntaba ari mu masomo se? Mbese nimwe mukecuru? Wari wayobewe uje kubasura muri iki gitondo se Nori? Ubu ijwi ryanjye ryahindutse ku buryo mvuga ntumenye koko. Ni ukuri mu mbabarire, sinzi uko byari bigenze sinsobanukirwa. Ni jyewe rero. Ubu se niba ari Karemera mwari muje kureba ko musanze agiye? Ubu se ubutumwa nahaye Narame ngo abahe yabubashyikirije nyabo? Kandi twishimye cyane rwose mukecuru, twanaryohewe. Nuko biranshimishije, nuko nyine hari ibyo urimo kuvuga ntishimye kandi urabizi. Iwacu ntawigeze anyita mukecuru. Ye baba we, mumbabare rwose ntabwo nzongera. Ahubwo rwose ubu twari turimo twitegura uko twaza kubashimira. Enda rero akira n'ibi. Yego ku Mana yanjye, ibi se noneho byo ni ibiki? Genda nyine ukomeze urebe uko wiyitaho. Mana we, ni ukuri murakoze cyane pe. Yego ku Mana yanjye, ifu y'igikoma noneho n'amagi. Fata neza utayamena, naho ubundi se ukeneye kurya neza kugira ngo wowe n'uwo utwite mukomeze kugira ubuzima bwiza da. Yego ku Mana, mwamenye mute se ko nasamye? N'imyaka mfite urumva hari icyo nayoberwa se mwana wa? Ni ukuri rwose murakoze cyane. Mu by'ukuri hari ibimaze iminsi biba bitagenze neza nkubwira nabi, ariko nyine mbese ahari abantu ntihabura uruntu runtu rwose. Buriya ntabwo nari nzi ko urimo kubiterwa n'inda koko. Icyo ushatse kuvuga ntacyumvise rwose nyogoko. Naho ubundi urumva narebye ndavuga nti ubu se kuko uyu mukazana wanjye tuzahora duhanganye kandi anatwite koko, si uguhemukira uwo muziranenge uri mu nda koko? Mana yanjye we, cyakora ntunguwe n'ukuntu mwamenye ko ntwite pe. Mama! Mama, ubwo kandi sinongeye kubura telefone yanjye. Ye, telefone yawe uyibure kandi mwakabyaramo? Sinari nayishyize hano mu cyumba cyanjye ndimo kumesa. None se usanze ntayirimo? Ndayabuze nanone nyine. Ubu se tuvuge ko nanone ari ndutiye wayifashera? Ahubwo se rero ko namubuze ngo nyimubaze. Nari mutumye hariya ku gasantere kungurira umunyu. Mana yanjye, ubwo ko telefone yanjye yagiye he? Gusa ndutiye aba yongeye kuyitwara. Komeza ushakire aboneka ma. Shakira hariya mu gikari wari urimo kumesera mbere. Cyangwa ni Bugingo wayitwaye akajya kuyikinisha. Oya mama, ni ukuri Bugingo ntabwo wayikora naramubujije. Dore kandi ni ndutiye wayitwaye nanone mama, reba. Niko nduti? Ndutiye? Karama. Mbese ubundi ko watinze aho nari nagutumye? Ubu se natinze cyane mama. Ni kamereza se nyine. Yinshikuze neza nyine udatuma amena umunyu. Mereza telefone yanjye se nyine uko gaso. Ariko se ubundi nduti? Karame. Nk'iyo telefone ya mushiki wawe ubwo wayitwaye ute koko? Ubwo ntiwasanga ari nacyo cyagutindijeho nari nagutumye? Sinari ndimo ngenda nirebera kuri interineti ibintu nishakira se. Mana yanjye we! Mana nuko none yamariye amamega yanjye. Ngwiki? Amamega yanjye yayamaze nduti. Ubundi se nare kujya kuri interineti akananirwa gushira? Zibase nyine ko giso. Ariko se nimuhave mutavaho murwana wa mukobwa we nawe. Ubu se nureba mama, ntabwo uri kwirebera, dore none rwose yamariyemo n'umuriro urimo rimwe. Ariko nawe uzajya uhora urata ngo ufite telefone sikigariwe. Njyewe simbyemera n'amamega yanjye yamaze. Mama njye ntabwo ibintu nabyemera, njyewe ukuntu dutera amamega yanjye. Urajya mwirwana. Mama njyewe ntabwo nabyemera. Ngaho rero wakabyara we mbabarira. Reka nyakugurire ariko ureke kurwana na musaza wawe. Ngaho rero nimuyangurire. Ndashaka amamega yanjye muri telefone yanjye bitabaye ibyo karambona. Aha, tanga amahoro ma. Ariko uzi ko uje hano iwanjye nanjye nateguraga kuza kukureba nye. Nibyo? Ni ukuri pe. Noneho nkuvunnye amaguru. Wahora. None se wowe wanshakiraga iki bude? Nyine ni ibindi bitekerezo nagize nashaka kukugezaho. Ku byerekeranye n'iki se? Kuri gahunda yawe nyine yo guhura na Chris kuri Valentine Day, umunsi w'abakundana. Ego Mana yanjye, none se kurizanye? Ndikasha bude, wimbaza, wimbabaza bude, wintera agahinda rwose. None se ubwo urijijwe n'iki? Nyine ibyo byo guhura na Chris nta cyizere cyabyo kigihari. Kubera iki se nta cyizere? Sha, icecekere wowe, ntacyo ubuzi bude. Uyambwira bimeze bite se? None se bude, umuntu umusaba guhura yarangiza ntagusubize ngo akwemerere cyangwa ngo aguhakanire, ubwo urumva wakwizera iki koko? Ntabwo yagusubije se? Ariko waretse. Ego Mana yanjye, yaryumyeho? Yarambwiye ngo azambwira, ariko se niba atari yagira icyo ansubiza, urumva koko ibyo ari ibiki bude? Reka ihangane uba utegereje ma. Ibyo se nibyo byatuma urira umuntu mukuru koko? No Agnès, ijya uba sérieux. Sha, ngo agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike yatoreyemo koko. Sha, icecekere ubu, wowe ntuzi ikintu cyambabaje cyane. Ngaho mbwira, habaye iki kindi? Ubwo nyine nk'uko bisanzwe mu gitondo nagiye muri siporo. Ndabizi, siporo ya mu gitondo umaze kuyimenyera. Ubwo nari nizeye ko nshobora kuza guhura na Chris. None se byarangiye mudahuye? Tega amatwi se nyine wumve intera agahinda yanjye. Ndakumva. Nagize ntya se nkabona mpuye nawe ari hamwe na Leya muri siporo. Ngo iki? Bari muri siporo sha. Oya se kandi, ntibishoboka. Ibyo nkubwira nibyo nabonye. Habuze gato ngo nikubite hasi bude. Mpore. Natekereza ukuntu ejo nari nahuye n'icyo cya Leya na rwa rugore ngo ni Sorina bakanampaga, numvise ndangiye neza neza. Anye, ni ukuri hangane. Ubwo se urumva nkifite ikihe cyizere koko bude? Ibyo kuba warahuye na Leya na Sorina rero bakagutuka, ibyo rwose nta gitangaza kirimo. Nawe ibyo kuba Chris atangiye kujya akorana siporo na Leya se? Ibyo byo nanjye ndumva bincanze. Kubiteraho no kuba Chris yari yaranze kugira icyo ansubiza ku busabe bwanjye bwo kubonana nawe, ubwo wowe ntacyo ubyumvamo kuko bude? None ngo ndarizwa n'iki? Ngo nta marira ngira. Ok, haracyari igihe. Ihangane uba utegereje, ubanze wumve icyo Chris agusubiza, sibyo? Uretse gushaka kundema agatima koko, nkaba ntegereje iki Budensiya? Buriya ntiyashatse kunyereka ko ndimo kumuvangira atabimbwiye mu magambo? Izi nama za Budensiya nurazumva ute wowe se? Agnès wamugira ihe nama? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana muyitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri radiyo BBC ku wa kabiri no ku wa kane saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho, andika ijambo "Ikinamico Urunana Official" maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho, watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefoni igendanwa 0783181064. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook. Kuyigeraho ni ukwandika ijambo "Urunana". Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Urunana nirwo tugejeje ku musozi w'amakuru twe twabateguriye kuri uyu mugoroba. Mbere yo gusoza, reka twongere tubibutse ingingo z'ingenzi amakuru yacu yari yibanzeho. Twabwiye ko hari umusore w'Umurundi wafungiwe muri Ukraine wafashwe ari kurwana ku ruhande rw'Uburusiya. Naho mu Rwanda, twababwiye ko nubwo iki gihugu cyazamutse imyanya ibiri ku rwego rw'isi mu kurangwamo ruswa nke, ariko hakiri ruswa ishingiye ku gitsina. Muri Kenya aho, twababwiye ko abakozi b'ishami rishinzwe indege bashobora guhagarika imirimo mu cyumweru gitaha. Tubonereho no gushimira abakomeje kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zigiye zitandukanye, zirimo n'urubuga rwa Facebook. Tubibutse kandi ko mushobora no kudukurikira kuri website yacu bbcgahuza.com, mugasoma inkuru nyinshi zigiye zitandukanye. Kuri uyu munsi dufiteho inkuru yo muri Tanzania ivuga iminsi 100 ya Perezida Samia y'ibyiza ndetse n'umubabaro. Naho Trump yakangishije gufunga ikiraro gishya kigiye kuzahuza Amerika ndetse na Canada. Mwari kumwe nanjye Latifa Mutesi, naho kwanga bw'ibyuma twari kumwe na Jonathan Mwangi. Aya makuru yari ahagarariwe na Judas Hondemondo.